birindu karafresheri ana tandake nabo numukobwa banyohereza za kibuga buga ngo nzarebe yibaba jinyange ngo nje ndari kenyereraho niho nzagira igikundiro mvuya kuriza nangeze hafi ya kamabuye ngwaho najya baba ndeguka abazimu barambira ngo buriya rirakora ugeze mu rugo naho ntabwo rinarakora hari imana izakora mbere n'utarafarashare turi mu cyumba umwana uri mu mavuta ajeje urundi cyanyereyeho aba yansimbukiye aba protokole bati have uri kwica gahunda wegeye umuntu nari mfite akarimi kamunyereza ati wegeye umuntu w'imana ati woya hari icyo mfashaha ankozi yangaruye nsikuniye hasi iriba riratungutse abaravuze ati kiniki indiryo nirituma nzashaka anterera nkiriya ndagaruka nsangayo arongera aranzana afata ikiganza kitwa jaki akubise guca nguye nkiriya nikubita nkiriya ndi kuvuga indimi nzivuga iminota 20 kuvubwa igicuri kiragenda ubu ngwaga ngiye kuryama mperuka kugwa ngiye kuryama iyo turokoye urupfu rukomeye n'uyu munsi aracyaturokora kandi agize ute arakomeje muvuge ngo arakomeje uko yararejo n'uyu munsi niko ari kandi niko azahora nimumwizere tumufitiye icyizere turamwemera sama radashira data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umbyutse hembura abasore hembura abagabo hembura abagore hembura abakobwa duhe imbaraga dutumbagire kadusome ijambo ry'imana yande ay diyimana niryimana murabyemeza niryimana eka kambasabe niryimana adusome abaheburayo 11 urwandiko rwandikiwe abaheburayo ibice 11 umurongo ni wa 6 ariko utizera ntibishoboka ko ayinezeza makumyabiri na karindwi kwizera niko kwatumye ava muri Egiputa ntatinye umujinya w'Imana kuko yihanganye nk'ureba itaboneka kwizera niko kwatumye arema Pasika no kuminjagira amaraso kugira ngo urimbure abana b'imfura atabakoraho umwami nashima dufite icyifuzo cyo kunezeza Imana umuntu wese abakora imibare akavuga ngo nakora iki ngo inezererwe nakora iki ngo Yesu anezerwe icyo umwami yashize ku mutima n'abantu bakoze ibikorwa bamwizera ataraza bamwizera atariyaza ariko nubwo ari kure ndamwizeye
harimo itandukaniro natwe twa twumwizera yaraje yarabambwe yarapfuye yarazutse aho yavukiye turahazi nyina turamuta batangira kumukorera imirimo y'ubutwara igihazazira azaduhemba dushake dupfe atari yazi ariko haleluya bene data haleluya uzi gukorera umuntu ariko irango iyo mbonye nubwo atari yazi ariko azaza uretsizi soteza aragenda n'ukuri kwima reba kuva ku mukuru w'igihugu ari inzozi zigukuyeyo gusa umukuru w'igihugu akakubaza ko nari ngufashe neza ugiye utizera reba imana yari yicaye giravuga ngo ariko ma uyu muhungu n'umuhungu aranejeje anyizeye ni nama itari yaba yo gucungura umuntu ntiyari yaba ngo abyumve none aravuga aragenda asanga bari kubumba amatafari baravuga Mose ko wari utuye aheza nyamara ibyarinda mu yanjye byose nabiseme ganze uje ufashwa ufite icyo ufashe ba Muhammad tafari jana arayabumba baravuga ngo ariko Mose ureba bugufi umwami yaragutwaye iki aravuga ngo njye sindeba kubibone ndimo ndareba hako nkabona Kristo yaretse niyo kwize naho mwe mumwizera mwarageze naho yahambwe mukanizera gahoro mwarageze no kumvaye nta mvaye yari ihari ariko Mose aramwizera nahura nayo noneho ruzacaje arayizera nayo iramwizera hari indirimbo baririmbaga kera ngo nyizere nanjye kurazi imana abatizera baravuga ngo ubwo yaguye nzira ngo katureme ikigirwama irakibabetera mwebwe mutayizeye mufite ibibazo abandi barayizeye itaraza uzi kunezeza itari yaza nangwa nawe witwa Jado Jean de Dieu nangwa nawe nirikirisito icyo giherekata yayize sha bana bama ijambo mvuze sha ntijana n'akajambo k'iwacu iyo ukunze umuntu kuvuga reka babwire yabaye mu Egiputa imyaka 40 atari yaba mu Egiputa abayo iranga muntu n'umuheburayo ari sesema n'ano muheburayo imyaka 10 anari umuheburayo nta mirongo y'abanyegiputa yari yamufata akivuga ngo nzi ubwoko bwacu abapfumu baraza anaba umuheburayo abashyitsikazi baraza anaba umuheburayo agira 20 ari umwegiputa ari wenyine nta wumusomera ijambo asomerwa n'imana atari yaba umunyegiputa naho twe iyo tuvuye iriya ukagera i Kigali ukagenda kabiri amaboko batangiye kwishyira ngo ndi umunyamuki werekada yakibayemo ntiyaba umunyegiputa kuko yatekereje ko gutukwa bamuhora siga hano akagenda ugereranye naso ya Yesu ku muryango wamubonye ngo ni intama twabaze ngo ari kwigereranya nawe ngo arakomeye ngo abasha guha agaciro amaraso y'intama abayizeye bagakira intama ivugaga ngo mba ibeshaho abantu ku wa gatanu mutagatifu inzoka ziba zirabariye ibwira Mose
ngo shuri inzoka ugende uyimanike nkaha ngo ubabwire ngo niko Yesu azamanikwa barakizwa nabyo inka baravuga ngo kipfa kuba kirima akagereranyo ka Yesu kiratukiza ntaje ariko mwe ntimwizeye umuri bwita ariko abizera baragwira muri kwizera nibuye ngo nuko bavuze Yesu ngo ushakuze ntuze ni wewe rutare rwanje dudubiza ngo akanyura mu buye mwe mburetse wembure mwe tugera aho ruzingi ngo bakanywa mu rutare bagatambuka sharera mwokagira ntabantu bake bayimpera icyubahiro arakomeye mwa arakomeye uyu mugabo uzu mugabo urohereza inzoka y'umuringa abayirebye bagakira atiriwe ahagaruka mu ijuru ariko twe yaraje nimuzamure kwizera twe yaraje oya kuzamura kwizera ntabwo ari kuke ni mu mitima yanyu ko mbakunze mwavuga ngo kwizera ntibishoboka kutizera yinezeza iyizeye ihari ntinyugwa cyane ko kuyizera idahari kujya kwa mana y'u Rwanda ngo igihe bari mu nzira ngo yohereze igicu cy'umweru igicu cy'iki ngo abantu bose baravuga ngo urera ngo abababonye bakavuga ngo muri guhimbaza nde baravuga ngo ari muri kiriya gicu bagatanga amaturo n'ibyacumi n'amashimwe bakavuga ngo ni umwami muvuge ngo kandi atari yagirute bamwizeye ataragirute ataraza kanswe mwe yaje niba yarakoze atari yaza ubwo yaje biracura iki niba igicucucucu cye cyarakoze ubu akaba ari kumwe natwe biracura iki kambabwira kandi ngo sinzi umuntu wari ufite indobo y'irangi indobo y'irangi ya wino ni ukuri baramubwira ngo ashyira ku itako ngo aratambuka ngo aravuga ngo abari bafite ubwoba mwese ngo baravuga ngo turahari ngo aravuga ngo baravuga ngo ni iki kiradukiza ni wino turashyira ku ruhanga rwanyu wino yo mu soko ndakabura umwuka we ngo bakicyo kibaye ngo agahita ataha akabwira abo mu rugo iwe ngo uru rugo ntacyo rukibaye se wabibwiwe nande ngo hari wino basize mu gahanga none sizo ni intwaro ngo oya ngo irashushanya amaraso ya Yesu sikiri wino yari wino batarabivuga ariko aho babivugiye ishushanyije mwemeretse mbabwira hari abantu turi kumwe ariko harerwe ntiyari yaza kuko bakubwiye ngo aka kawino gasa n'amaraso ye ukagenda vekira fiyerite la fiderite samperi ni honti uvuga ngo kuko umwami imana azantabara ngo nicyo gituma ntagirute hamwe kandi atari yagirute atari yaza kwa mana y'u Rwanda sinzi umuhungu bahaye agati witwa Mose baramubwira ngo ugiye kurwanya Egiputa yose icyo tuguhaye ni kano gati ngo gashire hasi gahinduka inzoka ngo icyo giti ni Kirisito ngo arongera ngo gihinduke iki ngo ngahitwaze iyo ngiyo ngo baragiye aravuga ngo Abisirayeli mwese nimuririmbe insinzi kuko inkoni y'ubutware yo gutsinda Farawo n'ingabo ze zose agati ka metero ebyiri umugabo ufite amatanke n'amadepo y'intwaro ukavuga ngo iki giti ni Kristo ntacyo nzaba
ndi kumwe nacyo ngo yagitunga mu mazi akabwi inkoni yayitunga mu mazi urumva sheri yayitunga mu mazi akayibwira ngo ibikeri birimo bije kubanyegiputa gusa ngibikeri bikavuga ngo ibyo tubwiye turabyumvise kangubwire bikagenda birarobanura inzu z'abanyegiputa kubera gakoni yatunze ngo nta muragenda ngo icyo ni iki ngo iyi ni igiti cy'inganzamarumbo ubwo ari cyo katugende nibikeri bikumva turashize nimutizera Yesu yatumara nimuzamure kwizera abatubanjirije badukozeho mushumba abatubanjirije badukozeho abizeye inzoka y'umuringa baratwandagaje mukabyaramwe nimuzamure kwizera haleluya abizeye inzoka y'iki badukozeho amahirwe dufite namwe natwe tugiye kongera kumwizera kumwami niwe wenyine hano bahungu badukozeho baraduhemukiye abatubanjirije baraduhe uko yarahari ejo niko twavuze ubushize n'uyu munsi reka nkubwire mushumba umanitse hano hakagira abantu bane baza bakavuga ngo uri imbaraga za mushumba ninka wayiba wavuga uti bujya koko baranyize hano hakurya hari umuhungu witwa Pawulo yarabwiraga ati nguhaye ubutware aturakoze mwa ahasigaye agatambuka aravuga ati uwiteka mwese genda urabaha kano gatambaro babwire ko ari imbaraga z'imana ziri mwaka gata mushwara emrosede tisi de 20 cm bakagukozaho ugataha mu bitaro muganga akavuga ngo kutashe ngo hari umuntu wohereje mushwara Hari umuntu atoka debesi afika deba Roto te fakiyato Ntabwo musenga make Nizina cyane Ntabwo musenga make Kugira ngo mumunezeze birasaba kumwizera Mwasenze mutasenze mukamwizera Arasenga hogeza arananiko Ndavuga ngo nta mushwara nabona Nguhe igicucucucu cyanje kiraje kiranyura ngo aje aratahave mu bitaro ntandakura mu Samariya ntaki igicucucucu cya Pawulo meta sabila ta kairo he ngimana iri mu ijuru iravuga ariko Pawulo ukozwe mu biki n'izina rya Yesu ibiramubwiye ngo n'abantu wishe bose guhaye imbabazi ibintu ukoze bikuvanya ibyaha byawe byose arigisha nka kuri uriya muhungu ari gusinzira ngo kiba kirahanutse kikubita hasi cyawutu muri aho torero ry'imana ariko haleluya ko mbakunze mwavuga ngo amen amen kwizera itariyaza hari abo turi kumwe ngo bavuge ngo amen naho ni umurambo wizeye wasizoye urimo kwizera wowe uri muzima ndi kuvuga imirambo yizeye umurambo wagize ute wizeye umurambo wapfanye kwizera ngo batimbuyeho umupfu ngo abwire umupfu ngo ungwiriyeho iki ngo barahagurutse akurikira umurambo kandi baje gushingura bariruka Elisa arabakurikira aravuga ati muba muyobewe aho mpambye
baravuga bati turahaze mwamuhanyurije iki ngo twari tuzi ko wanutse ati umwizera naho yaba yarapfuye azongera akirute azongera abeho mwamumpera icyubahiro nuwo kwizera tumwizere yego arashoboye ntabwo ashoboye arashoboye Kaofe, Sherda Flor. Hari igihungu cyamunesheje. Kimwizera ari kurira. Nangwa namwe mwizeye Yesu ari umwami. Icyo cyo cyamwizeye ari kurira ari gutabaza. Ari ku musaraba. Ari kuvuga ngo eri eri ni iki kikundekesheje. Urusamba ruravuga ngo wari rutarira uri kurira ariko nari umwami nubwo uri kurira uri iki urumwami n'umwami n'umwami ngo kiramwisunga bakubise Yesu uturaso dutarukira ku gisambo ngo kiravuga ngo yewana ubwo gahunda ziciyemo batiki kiti ntabwo nkirimbutse urakijijwe se kiti ntankijijwe gute mbonye n'ubwami ubukoreye he kitimwe ntimuzi banga mu maraso ya Yesu hari mwimbaraga naba wibye je bundi kiti naba watoboreye amazu kite bashake babi igihumbi ubu ntawe ndishura kandi ndakishije abantu bumva ari uwokwizerwa bahaguruke batara haleluya n'uwokwizerwa n'uwokwizerwa tumwizere wari ufite imisaraba ibiri aguhaye umwe wa Yesu undi wari uzafata bagukurikiye abantu ugiye kubika umuntu niba ari mu busanza simbizi awukwamburiye hariya ngo uwo muntu abariho hoge wicari arabishoboye ntabwo abishoboye mwambabarira mukamwizera n'iminota ine gusa wenda ine mukamwizera nk'ushoboye wenda iminota ine wambabarira ukamwizera ko itorero rya Yesu ryubatse ku rutare amarembo ya hehe kuzimu ntabwo azagira arazarinyeganyeza niwe wenyine wagwanya ari umupfu niwe mupfu wenyine wagwaniye ikuzimu ngo ubuhungu bukaja buratarama bati muvuye he ngo hagezeyo umurambo gukubita abari badufunze ngo n'uwari wadufunze bamwatse urufunguzo mbwira undi wagwanya ari umupfu niwe gusa wageze ikuzimu ararwana intambara arenga iyo hijya abirinduka iyo pfumwe Egiputa abwira abapfuye bamwizeye ati muzamuke abageze muri komando ma satanike abwira satani ngo mpereze imfunguzo satani arazimuhereza azamukana bera arashoboye ntabwo ashoboye mwambabarira mukamwizera iminota ibiri wenda umukobwa witwa Esther wamwizeye yizera kuba umwami kazi kandi umwami afite umugore mwamumpera iminota ibiri mukamwizera mukareba karabera hano mukareba icyo akorera ahangaha wamuha iminota ibiri yo kumwizera ukare
Ngwana sore bakajayo batesteri tuzabane. Muramvugira ngo amen. Esteri tuzabane akavuga ngo mfite umugabo. Yarakubariye se woye. Bafashire mbosa ati woye. N'umwami Yesu wafashire mbosa. Uzashakira he ati muzahabona mu gihe kizaza. Bagasubira yabasore. Kugera ubwo abaye miss. Ha musoro umuregukaho. Ahabwira ati mwe narabarenze. Utari iwanyu ati uwo nizeye ari iwacu. Uwo nizeye ntagira imipaka. Nyokoroma ari kwiremba ati tuzahavira rimwe. Kwebwe uzabura tureba. Nge na marume uzabura rimwe. Bamushingiye igiti ati mutegereze. Turamwizeye. Akina finale ntabwo ajya mu majonjo ha kimwe cy'umunane ni za Uganda na za Angola na za Madagascar iwe arwana kuri finale ko ntabimenyetse ati ni Imana ikora ntabimenyetse iza gukorera surprise ntabimenyetse guha kugira ngo utamenye imvura iraturuka. Mwambo tunota dutatu tukizera uyu mugabo tukareba itarakorera ahantu. Nuwo kwizerwa? Nuwo kwizerwa. Yego. Tumwizere. Yego. Arashoboye. Yego. Tanga rivari yaje. Umupira w'umutuku haguruka. Nta soko. Y'umwanzi urararaho uraye ku soko rya Yesu kuko abakuguze bose riraremuye iry'umwanzi riraremuye ugeze ku rya Yesu nta baguzi nta mahembe nta vuka ha nta biti by'imivumu pointre c'est tout nta biti bipfa bibabera uko mwizeye. Mumba kanota kamwe mbabwira umugore wizeye. Nangwa namwe Yesu yaraje. Nangwa namwe muzi nyina Maria. Andatremo iba bizeye urusoro rwa Yesu ariko mvuga hari. Ataravuka. Ayu wagira ngo mbone icyo ndabaha mu mwizere nk'iminoti newe. Urebe ngo arakumbanya ibikwirukaho agahitana ibishaka kuguhitana akarwanya ibikurwanya urebe ngo arakora indaya yari yaraye uzi indaya yeho wirigura somana ngo ubwo rindaya ni indaya international tabwa ari nkaritsiyene we usambana muri karitsi nizwi na bibiliya nizwi n'igihugu kandi yari inshuti ya leta iyo ndaye kimwe mu bimenyetso byerekana ko yari inshuti ya leta uje utinye ndaye ihisha abatasi ntije mu rukiko ugiba yarashuditse n'abantu ko mbakunze mwavuga ngo tumwizerera tumwizere aravuga ngo ngewe bishop rero imana sinayigeraho. Narindi kuvuga ngo nutizera Yesu izera abakozi b'Imana none. Yesu urabura byose. Va kugiti hari Imana. Ibwira abakozi b'Imana ngo uyu munsi ndarara n'amasezerano icyenda. Uyakuye he? Iti nzi ko Uwiteka yabagiriye neza. Wayasengeye he? Iti ntansenga ari kubundi gufashwa. Mupfa kuba mwarayi wanje ijoro rimwe akajoro kamwe gushaka amasezerano icyenda ntibishoboka akabatizera mu ijuru ngo bicaye baravuga ngo Rahabu agomba kuzanyurwamo na Yesu dushingiye kuri akwizera agize nubwo ari ikiraya turamwejeje turamuhanaguye turamutunganije azaja mu gisekuruza cya Yesu vuga ngo akajoro kamwe kajoro kamwe nawe kizabonwa waraye
Samuduha, Samatare, abo muri tuto, repipe, rekaye, retouche, refenetre, reporute, reporute manto, etc., etc. Byose ntaho utageze ariko Imana ikongerere kwisi. Reka mbabwire dusenge. Yewa no. Ngo baramubwira batari kuzi ibyaha ufite. Aravuga ati ibyo bihimba batambye batari basa. Mwaje ndabibabarikwa. Ninda wakuyemo ati Imana inaniwe inda ntiyashobora indaro. Ndababarigwa kubera ibiganza murandamburaho. Munyemerere tumwize. Ni umugabo kandi urabona uramwizera ukabatura. Nzumugore wasenze rimwe. Ramanuka aravuga ati mundangira aho Yesu ari. Bati yicaye hariya. Bati kutasha ati ndakize. Ukirira se udasenze ati nkoze kuri Yesu. Nta n'amateraniro urakora to. Ati ngaho muwe murabyigana. Nta matangazo se ati kandi ndibonye. Riravuze ngo nkire. Isoko ihitikama. Nangwa namwe mumufite mu mutima. Uyu mugore we yakozeho aragenda. None se niba nta n'uwugira, nta n'uwo gukoraho. Sikomuta ari kunsubiza we. Oya tuvuge kutagira Yesu. N'uwo gukoraho ukagenda ntawe. Yesu ati ninde ungozeho naho bakira baye batazi ibanga ryo kwizera ubwo naba ari kukubyiga ntibantuza bari kukubyiga ati oya hari imbaraga imvuyemo umugore ati ni ugupfa no gupfa naje ndi kuva abaganga barananiwe none nje ndakize Yesu aravuga ngo sinari nabona kwizera kungana n'uyu aranejeje murahari ngo muvuge ngo tumwizere tumwizere murabishoboye dusenga Imana yego tumwizere yego aya abamunyihutishije none hora ibiryo by'ijoro rimwe bitagatifuza indaya na se na mama na bene se ngo ahageze kujya hagatandatu ati mugire icyo muvuga ku nzu yanjye hatazagira ibiturikana inzu yanjye ati n'inzu yawe ntakiza Babaragiye ati muvuge kubazatemberera iwanje bari kwigendera. Ati nabo bakijijwe nako gashumi. Aragenda arakicarana akaje aragenda atubwa umwami Yesu ankunda ndahamahoro no mu byago nza. Batese urinzwe n'icyo ati cyo ngerinyereyeho ndakize. Ati muje munde kagusa. Ukenyereye kukiza ati muzakibona ruhinanye. Yagera harabaroza ati simfatwa n'ibibi. Ka gashumi kagakora kigenda. Ariko aho ho ruhafashe icyo ati muzakibona. Yagera ku nyanja ati simfatwa n'ibibi kagashumi kagakora yahawe na bera arako niko nibashaka kakenyereyeho hano kugeza ubwiye ariko haje biraduka byose hasigara nyiragashumi yaboneye ijoro rimwe mu iteraniro cyo kuwa gatanu tariki 11 haleluya wanyuma ninje Niba mutizeye nkabo. Tugeze aho ruzingi. Tofela. Kobare mantia konimas. Okrete fare. Kubise umusaza ati muramba baje bati munshi uyu mugongo bakubise mu mutwe. Atugeze aho birindi. Mvuka ku mubumbyi w'amategura. Witwa kazi kwera Tanasa. Mvuka ku mubyeshi. Mwana dufashe kandi tugire neza. Haleluya. Baguhiriye. Ndi mfura ya data na mama. Sinzi umunane wawe. Narize ngeza aho nakwiga. Igicuri kirambura. Batizwa irambura. Giye kubatizwa kinkubita imbere ya padiri. Mubuzo ndi mfura hatanu. Ndi mfura ya papa, ndi mfura ya mama, ndi mfura ya nyogokuru, ndi mfura ya sogokuru. N'uyo mama vuka ndi imfura n'iyo papa vuka ndi imfura hose ndi imfura
numuba pendi ndi imfura yo kumusozi gwiwacu urusengero ruhari rwavuye mu cyumba cyabaga iwanje hahigwa inda yambyaye n'amabere yanyongeje kadutuze mbabwire mberendutse mu cyumba umuntu arambwira ati ro munezero turimo dusoza nyine niba bo batagiye irebera kuri nje mubafatireho icyitegererezo arambwira turi mubi uru rukara ufite ibiheri uzafuta rongoye ntaho yambeshe kandi nari mubi pe ubu nararibuye reba kuba ubu nararibuye ubwo kera iyo turokoye urupfu rukomeye n'uyu munsi aracyaturokora kandi agize ute arakomeje muvuge ngo arakomeje uko yararejo n'uyu munsi niko ari kandi niko azahora nimumwizere tumufitiye icyizere turamwemera mbirinduka arafresheri anatandake nabo n'umukobwa banyohereza za kibugabuga ngo nzarebe yiba bajya inyange ngo nje ndarikenyereraho niho nzagira igikundiro mvuye kuriza nangeze hafi ya kamabuye ngo aho najya baba ndeguka abazimu barambwira ngo buriya rirakora ugeze mu rugo naho ntabwo rinarakora hari imana izakora mbirindutse arafresheri turi mu cyumba umwana uri mu mavuta ajejuru ndikenyereyeho aba yansimbukiye abaprotokole bati have uri kwica gahunda wegeye umuntu nari mfite akarimi kamunyereza bati wegeye umuntu w'imana ati woya hari icyo mfasha aha ankozi yangaruye ansikuniye hasi iriba riratungutse abaravuze ati iki ni iki intijyo ni irituma nzashaka anterera nk'iriya ndagaruka nsangayo arongera aranzana afata ikiganza akitwa jaki akubise guca nguye nk'iriya nikubita nk'iriya ndi kuvuga indimi nzivuga iminota 20 kuvubwa igicuri kiragenda ubu ngwaga ngiye kuryama mperuka kugwa ngiye kuryama naho ubundi mba numva ibintu ewana amakime sipriti imen na kompanyoma biba bihe nagiserere biba bigenda bihererekanye ariko aho byavuye ni mu kwizera imbaraga za Yesu niwe wirukanye ibyo ngibyo mwunika imitwe yanyu dusenga Imana uyu munsi ntusanzwe n'izina rya Yesu ushaka kunezeza Imana tuyizeye tifaki ya doshinima na pika edrayi kenema na fika de gosi ya bona era sika de basi ya konema na pika de basi ya konema umva tamwizeye uko bikwiye ahagarara hari dusaba Imana imwongerere kwizera ikongerere kwizera urakoze kuhagurutse nawe urakoze kuhagura ufite isoni ntahaguruke reka tumwizere reka hari abantu bafashe umwanzuro wo kumwizera depote fakia dosinima ratika depatia haguruka umwizere reba icyo wizereraho efafika deba urakoze mwana urakoze ntabwo ndasenga utarafata umwanzuro mwizere ariho yahozeho azahoraho urakoze mwana urakoze urakoze gitanga bayizeye itariho twebwe ariho bamwizeye ataravuka twe yaravutse bamwizeye atarazuka twe yarazutse bamwizeye rafika ndinginga ndinginga umuntu wese uri aha ngaha ayibwire ngo tubabarire kutizera murareba ibyo irakora mu kanya mu kanya hari ibyo irakora ndinginga uwabanze kwigisha pasitori wabanze kwigisha ni wowe tambuka ufata mikorofone uhamagara Imana itubabarire kutizera ezafika deba bakumbere mikorofone
imbabarire kutizera itubabarire kutizera mukanya turasenga itwongerere kwizera noneho icyanyuma twizerere mu ijambo haleluya esaf hamagara imana uyibwire ngo tubabarire kutizera haleluya amen mana duhagaze amasezerano yawe yego tumaze kumva ijambo ryawe yego turizeye biri mu ijambo ryawe mwami Yesu Kristo abera babo barahagaze mwami Yesu Kristo yego aho basinzwe mu kwizera usamuye kwizera kwabo zamuraremye ibitagajya biremeka biremeke kutirishije mu masezerano yabo kutizera abakobwa ba Aburahamu bakwiriye kugirwa imbabazi nk'abandi bose bakinjira mu mugabane w'amasezerano y'abizeye Imana imbaraga zabo zishobora byose mwami Yesu Kristo baciye bugufi imbere yawe bashaka ubwiza butubundi barashaka icyubahiro kuruta ikindi nibakumenye bakakwizera izina ryawe rihabwa icyubahiro mwami naho baba baragucumuyeho basabye imbabazi imbere yawe mwami bazamuye amaboko nk'abatsinzwe imbere yawe bazamuye amaboko nk'abatsinzwe imbere yawe mwami kugira ngo ubongereye kwizera imbaraga zishobora byose zigaragare mu mbaraga zawe ubwiza bwawe n'icyubahiro cyawe bigaragara mu buryo budasanzwe tugiriye neza mwami ubu dukwiyeho icyizere cyo tukuzamurira icyubahiro mwakoze tuguhaye amashimwe akira amashimwe mu izina rya Yesu Kristo amen amen amen